umugenzi wacu Rafael bayoboza ku mutima uko ubuyobozi bwabyo bugenda busimburana buhora budushakira icyiza abayobozi dufite uwo basizeho akarusho dusubiramo amasomo ya mu gitondo ntitugikererwa cyane kandi dutahira ku gihe dufite kandi uwabashidikanya imitsindire y'ishuri mu bizamini bya leta byamamara impungenge mu mwaka w'amashuri 2020 imitsindire yari 89 n'ibice 8 ku ijana mu mashuri abanza na 74 n'ibice 4 ku ijana mu cyiciro rusange mu mwaka w'amashuri wa 2021 ushyira 2022 imitsindire yari 93 n'ibice 4 ku ijana mu mashuri abanza na 82 n'ibice 7 ku ijana mu cyiciro rusange uyu mwaka dufite imihigo ikurikira gutsinda neza kurusha umwaka ushize kugira imyifatire y'icyitegererezo mu karere kumvira ababyeyi abarezi n'abandi bose badukuriye kuba abana bibwiriza